Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mama Ebenezer, karibu dusenge. Reka turirimbe indirimbo ya 32 mu gushimisha Imana. Indirimbo ya 32 mu gushimisha Imana. Iravuga ngo mwamutuvubira imvura nk'uko wasezeranye, twumva twumye mu mitima, uduyembuza imvura, utuvubira imvura, iyo umugisha wawe ahoze agurujojo umuvumbi wawe. Mwamutuvubira imvura yaduyembura rwose, tumva mu matwi irahinda, uyidusohozeho. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe ahoze agurujojo umuvumbi wawe. Mwamutuvubira imvura iducuncumukeho, tuje guhabwa umugisha wadusezeranije. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe ahoze agurujojo umuvumbi wawe. Mwamutuvubira imvura icyama ikagwa vuba, ubu tukiri ku mavi tukigutakambira. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe ahoze agurujojo umuvumbi wawe. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe ahoze agurujojo umuvumbi wawe. Amen. Mana turagushimiye, ni wowe utuvubira imvura, ni wowe utugirira neza. Turakangutse, imvura y'ubuzima, umugisha wo kubaho, ni wowe watuvubiye amagara mazima, ni wowe utwitayeho, ngo usize hejuru umwami. Habwa icyubahiro, utuvubiye imvura y'umugisha yo kubona ubundi buntu bw'umunsi, uduhaye umugisha wo kubona nanone umunsi mushya. Kandi ntabwo uwuduhaye gutyo gusa, uwuduhanye n'amasezerano, uwuduhanye n'ibyiza. Haleluya, ndagushimiye. Uwuduhanye n'akazuba, haleluya haleluya. Uwuduhanye n'imbaraga z'umubiri n'iz'umutima, uwuduhanye n'umunezero, uwuduhanye mwami n'abera bose, haleluya. Ndagushimiye. Natwe twakiriye ubu buntu bw'uyu munsi, twakiriye uyu munsi mwami. Nushyirwe hejuru, ni wamamare, witeka ni wowe mwami, haleluya. Ndabigushimiye gitare, amen amen. Umwami ahimbazwe, umwami yamamare, umwami ashyirwe hejuru, haleluya. Reka dusome Yobu 5 umurongo wa 8 turageza ku murongo wa 11. Yobu 5 umurongo wa 8 turageza ku murongo wa 11. Reka tuhasome. Haravuga ngo ariko ari njye ubu mba nshatse Imana, kandi Imana akaba ariyo negurira ibyanjye. Niyo ikora ibikomeye bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika. Niyo ivubira isi imvura igasandaza amazi mu mirima. Niyo ishyira hejuru aboroheje n'ababoroga ibashyira mu mahoro.
amena. Reka dusenge Imana muri iri jambo. Papa ndagushimiye, Yesu ndagushimiye, Mwuka Wera w'Imana ndagushimiye. Ni igihe cyo kugushaka kukubonwa, ni igihe cyo guhaguruka tugashaka mu maso hawe kuko uri Imana ibonwa. Haleluya. Yesu, ni igihe cyo kugushaka tukazinduka tukagushaka tukagusenga tukagushyira hejuru kuko uri Imana ibonwa. Abagushakana umwete abo ngabo urabiyereka, abo ngabo barakubona Mwami. Nyemerera uyu munsi uduhaye tukubone kuri buri saha, tukubone bw'uru buzima bwacu, tukubone mu bana bacu, tukubone mu mibereho yacu, tukubone. Kandi Imana akaba ariyo negurira ibyanjye. Mwami, ibyanjye ndabikweguriye. Nkweguriye urugo wampaye, nkweguriye ubuzima bwanjye, nkweguriye umubiri wampaye, nkweguriye ibitekerezo byanjye, nkweguriye ibyo ntunze, nkweguriye umuryango wanjye, nkweguriye Mwami aba bana wampaye, nkweguriye uwo twashakanye. Ndabiguhaye. Naba ariwe ufata control. Ibindi byari byarafashe ntabyo nabahaye, babirekure. Mwami, ni wowe mbihaye, ni wowe neguriye ibyanjye, ni wowe mbyeguriye. Oh haleluya. Ni wowe neguriye buri kimwe wampaye, ndabikweguriye Mwami. Biyobore, bifate Data wa twese. Kora icyo ushaka. Zaburi yaravuze nk'icyo ushaka ujye ugikora, icyo ushaka mu buzima bwanjye aba ari icyo ukora Mwami. Ndakwiyeguriye, umutima wanjye ndawukweguriye. Uganze uyu munsi Mwami. Ganza ibitekerezo byanjye, ibitava kuri wowe bivemo. Ganza muri njye Mwami, ibitavuye kuri gahunda zawe bivemo. Haleluya. Ni wowe Mana ikora ibikomeye bitarondoreka. Uyu munsi Papa unkorera ibikomeye, unkorera ibikomeye. Bya bibazo bikomeye ngiye ndebesha amaso nkabona ko bikomeye. Wowe ukora ibikomeye ubihangamure, mu gukomera kwawe ubihangamure, mu gukomera kwawe ubimenagure, mu gukomera kwawe. Ba bandi bakomeye bari barishyize hejuru ku buzima bwanjye, ni wowe ukomeye. Ubahangamuze gukomera kwawe. Oh haleluya. Umenaguze gukomera kwawe. Wishyire hejuru Mwami w'abami. Ngo nibitangaza bitabarika. Unkorera ibitangaza bitabarika Mwami. Mu buzima bwanjye nkorera ibitangaza bitabarika Mwami. Mu muryango wanjye nkorera ibitangaza bitabarika. Muri iki cyumba cy'amasengesho nkoreramo ibitangaza bitabarika Mwami. Haleluya. We ntago waje gukora ikintu kimwe, ahubwo waje gukora ibintu byinshi bitabarika byari tutazabasha kubara. Haleluya. Nkorera ibitangaza bitabarika Mwami. Kandi nibyo ndabikeneye Mwami. Teza ibiganza, ni wowe uvubira isi imvura. Indirimbo twatangiye avuga ngo Mwami tuvubira imvura, mvubira imvura Mwami. Vubura imvura mu buzima bwanjye, imvura y'amahoro, imvura y'amagara mazima, imvura ndayikeneye. Mvubira imvura Mwami. Ongera uvubira imvura. Hari igerageza kuvubira imvura y'umugisha mu buzima bwanjye ndakubona. Ongera Mwami, ongera. Ni wowe uvubira isi imvura, ugasandaza amazi mu mirima. Ahari agasi hakaba Mwami, akongera hakumva amazi. Nanjye ndasenze, ongera umvubira imvura yo mu ijuru, ongera umvubira imvura mu rugendo rwanjye rw'agakiza. Vubira mu imvura mu rugendo rwanjye rw'ubuzima. Vubira mu imvura Mwami. Ahari harumye, vubira mu imvura. Ahari haragagaye, vubira mu imvura. Mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ongera uvubira imvura Yesu. Buri imvura nkeneye yimpe. Ibiganza Yesu, yisandaze mu byanjye, yisandaze mu banjye. Iyi mvura y'umugisha ndayikeneye, iyi mvura y'amahoro ndayikeneye, iyi mvura yo kunesherezwa ndayikeneye, iyi mvura yo kugirirwa neza n'Imana ndayikeneye, iyi mvura yo kwagurirwa imbago ndayikeneye, iyi mvura Mwami yo gutungishwa nawe ndayikeneye, iyi mvura y'ijambo ryawe. Ongera umanura imvura Mwami isomye muri njye Yesu. Ongera umanura imvura, ibyanditswe birushaho kugwira nk'imvura muri njye, isomye muri njye Yesu. Mu izina rya Yesu, mu mwuka wanjye manura mu imvura. Mana Data wa twese, ndaguhenda heze Mwami. Ni wowe ushyira hejuru aboroheje. Uri Imana ivana ku cyavu, ukicazanya n'ibikomangoma. Ibyo wigeze kubikora nirebera. Ongera Mwami, aho nari ntarashyika. Wowe Mwami, wongera unzamure, umvane mu bwiza ushyire mu bundi, umvane mu bwiza ushyire
ushyira mu bundi, umvane mu kirere ushyira mu kindi, mu mwuka mwami, mu buryo bw'ubuzima mwami Yesu, mu rugendo rw'agakiza umvane mu kirere kimwe ushyire mu kindi, umvane mu bwiza ushyire mu bundi. Haleluya. Mu rugendo mwami rw'ubuzima bw'agakiza mvane mu kirere kimwe ushyire mu kindi. Data wa twese, mu rugo rwanjye mwami wongere utuvane mu kirere kimwe dushyire mu kindi. Haleluya. N'ababoroga ubashyira mu mahoro, ubashyira mu mahoro mwami, kuko ari wowe utabara abakuborogera. Hari ibitumye tuboroga iki gitondo, hari ibitumye tuboroga mwami mu mitima yacu, hari ibitumye tuboroga, hari ibibazo biri gutuma tuboroga muri iki gihe, hari ibigeragezo turi gucamo biri gutuma tuboroga. Ndaguhenda henze Yesu, dushyire mu mahoro, dutabare. Hari ubutabazi nkeneye, ntabara mwami, tabara amaboko yanjye, tabara iki cyumba cy'amasengesho, tabara ubuzima bwanjye, tabara abana wampaye, tabara urugo rwanjye mu mwuka no mu mubiri. Ntabara Yesu, ntabara hafi na kure, ibyifuzo mfite ntabara papa, ntabara muri urugendo rw'agakiza, ntabara mwuka wera w'Imana, mfasha untabare, mfasha undengere, mfasha Yesu, mfasha nteze ibiganza mwami ngo mfasha mwami, mbishyize imbere yawe, mbirambitse imbere yawe mwuka wera, mfasha wowe mufasha, ntabara, ntambutsa Yesu, nyambutsa. Haleluya. Bya bindi nari kubwiye, bya bindi nazanye imbere yawe, bya bindi biri gutuma nkuborogera ngo utakira, hahandi mwami ntabara gitare cyanjye, tabara ubugingo bwanjye, tabara amazina yanjye, tabara umubiri wanjye, tabara mwami umutima wanjye, tabara ibitekerezo byanjye, tabara decision zanjye, tabara mwami, tabara uyu munsi, tabara aka kanya, tabara Yesu, tabara intambwe zanjye Yesu, tabara abo tuvindimwe, tabara papa, tabara. Ndimo ndaguhendahenda ngo udutabare mu gihe nk'iki mwami, uduhe ubutabazi bwawe mu gihe nk'iki mwami, udusukire gutabarwa nawe mu gihe nk'iki mwami, udusukire ubutabazi bwo mu ijuru mu gihe nk'iki mwami, uduhe ubutabazi bwawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Niyo ushyira hejuru aboroheje, niwe wadushyira hejuru mwami, niwe watuvana hasi ukatwubahisha mwami, nyubahisha mwami, niwe wagira neza mwami, niwe mwami, niwe ubikora, niwe ubigena, niwe ubitanga. Unababoroga ubashyira mu mahoro, twakire gushyirwa mu mahoro nawe, twakiriye mwami. Haleluya. Gushyirwa hejuru mu izina rya Yesu. Haleluya. Twakiriye imvura iguturukaho. Haleluya. Twakiriye gukorerwa ibikomeye bitarondoreka, twakiriye ibitangaza bitabarika, turabyakiriye mwami. Twongerera imbaraga zo kugumya kugushaka, twongerera imbaraga, dusenge mu kuri no mu mwuka, tuzinduke dusenge, igihe tubonye dusenge mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, ndagushimiye. Uwera ni wowe ubeshaho. Uyu munsi ugendane natwe, uhagararane na buri wese, kuko amaso yacu azindutse kugushaka, tukubone mwami. Ibitangaza byawe bitarondoreka tubibone mwami Yesu, ibitangaza byawe bitabarika tubibone, imvura yawe tuyumve tuyibone. Haleluya. Idusukire, iducunshumukeho mwami, udushyire mu mwami, utuzamure, udushyire hejuru, utwubahishe mwami, udukureho igisuzuguro no gusuzugurwa mu izina rya Yesu. Uduhoza amarira, udutabara amarira ashire, udushyire mu mahoro, turirimba indirimbo z'amashimwe z'abanezerewe. Urakoze Yesu kubiduha, ndagushimiye none n'ibihe bidashira. Amen. Mwamashimwe, ndabifuriza umunsi mwiza. Niba ari ubwa mbere wibuke ukore subscribe, kandi musangize n'abandi nabo babyuke bisengere. Imana ni nziza. Shalom.